ikindi ku mutima uretse no gusangira ibiryo. Ni ijambo ryanditse muri Yohana igice cya 3:16 haranditse kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iryo jambo numva ryo ryaba rigari kurusha ibi byo kurya tugiye gusangira. Nzanywe n'urukundo nje kubabwira ko Imana yadukunze, mu b'Imana yakunze yaba njye n'umuryango wanjye namwe murimo, yampinduriye amateka namwe yabahindurira amateka. Icya mbere ni kimwe gusa, ni ugukizwa, aho ngaho ni akarusho. Ikindi ni ugutandukana n'inshuti mbi kuko ayo wakorera yose agupfira ubusa. Hari abagenzi banjye turi kumwe hano babizi. Icya gatatu ni ukwirinda ibiyobyabwenge. Kuzahara uburyo mbyumva no gushaka ubuzima kuri iyi si ntibize, ugashaka imyaka ikaza ndegahita ugashakisha ubuzima ukabubura, niko kuzahara. Niko kuzahara rwose, ukaza kubona akantu kabura zawe. Ubuzahutse neza cyane, nyine agakofu bumvize ko katangiye kubyimba. Babyitaga guteramira. Twateraga metero ubundi tukazima. Ubu ntabwo ugiteramira. Ubu sigaye naragabanyije ko amaze gusaza. Ni ukugabanya, nageze ngo warabiretse burundu. Ntabwo ndabireka, ntabwo nakubeshye, ntabwo ndabireka. Nese pastor kakunda kubabwiriza ijambo ry'Imana ryo kubireka, ubyumva ute? Ejo bundi yaje ahanga nawe ugate njyewe utamwe ubutumira ngo nzaze gusenga, nambwira ati nuza wo kuruseye rwanye ntiruzaje. Ndababwira ati nge ntabwo nzabikujya, uzabona nicaye yanga kuzaza ukatwika hagashya. Bandazi ko naza nkabasetsa cyane. Isi yarabacanze yarabakaranze kugira no mu nzu y'Imana hagera uko nabaye muraka. Bahaguruka dusenga, n'ejo bundi narahagurutse. Mumuzi Imana ndamwanje basuhuze sho. Murakomeye. Yesu nashimye. Uvuga izina ryawe bundi ryawe. Nitwa Uwanyanasiri. Yitwaye kuza kubana namwe yitwa Uwanyanasiya. Uyu niwe wanyemeye bari barambenze, sibyo se? Uyu niwe nkumi yanjye y'imfura, yitwa niyo nshuti. Uyu nguyu yitwa niyo nshuti parfait Paramede, bivuga ngo umugambi mwiza w'Imana. Niyo nshuti numva ko ari ibyasi. Uyu nguyu niwe umukurikira, witwa nde? Yitwa Ansa Parfait niyo nshuti. Uyu rero niwe gatoya murakabona, witwa nde? Witwa niyo nshuti Aime Hiro. Ubwo rero aba nibo bana banjye, ariko turi famiye nini. Aba nabo ni abana banjye. Hariya Jean vuga cyane. Irindi Mutara David. Uyu nguyu Banyituse Imana Arias Kiboke. Nawe murabibona ko kabisa Umutanzania ari danje. Ahangaha Simeodev. Ubwo murumva hari impamvu yitwa Dev. Uriya irindi Giraffe. Namwe murabibona ko ari udusuka twese. Uyu rero akaba ari umuvandimwe dukora umurimo w'Imana kuri uryavuga butumwa ry'amashusho, tunasengana no kwitora. Badusengere ikindi ku mutima uretse no gusangira ibiryo. Ni ijambo ryanditse muri Yohana igice cya 3:16 haranditse kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iryo jambo numva ryo ryaba rigari kurusha ibi byo kurya tugiye gusangira. Nzanywe n'urukundo nje kubabwira ko Imana yadukunze, mu b'Imana yakunze yaba njye n'umuryango wanjye namwe murimo, yampinduriye amateka namwe yabahindurira amateka. Icya mbere ni kimwe gusa, ni ugukizwa, aho ngaho ni akarusho. Ikindi ni ugutandukana n'inshuti mbi kuko ayo wakorera yose agupfira ubusa. Hari abagenzi banjye turi kumwe hano babizi. Icya gatatu ni ukwirinda ibiyobyabwenge n'ibisa nabyo byose kuko wakorera yose ugikoresha ibiyobyabwenge nta kintu byakumarira. Ibiyobyabwenge bigira ingaruka zigeze kuri 3. Iya mbere bituma utitekereza ejo hawe hazaza. Iya kabiri bigukura muri sosiyete, bikagutandukanya n'umuryango, ugasanga ufite umugore ariko nta terambere. Iya gatatu ni amaboko y'igihugu aba ari gusenya. Mbagira inama kugira ngo muzagere aho ngeze
mube mwana harenga ni ugushaka Imana ukayishakana umwete. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, hindura gahunda, ufate gahunda nziza n'icyerekezo cyiza mu izina rya Yesu, amen. Mwuzanya imodoka, iyo ubonye yaje kubasura akabasuhuza mugasangira, bikuremamo ikihe cyizere mu mutima? mbona ko nanjye ejo hazaza hanjye ari heza. Ubona ko ejo hawe hazaza ari heza. Imana igumugisha cyane. Ujya ugira intumbero y'ejo hazaza. Nk'ubu pasiteri tuje muramutse muri kumwe, wamubwira nk'iri jambo yo muri yakoze nk'igikorwa nk'iki ngiki? Ikintu njye namubwira kuko n'ubundi kuko nsanzwe nanamuzi na mbere, nanjye amaso yanjye arama. Amaso rero ndebye n'umutima ugira icyo umbwira. Ugira icyo kubwira. Nanjye nkabasha gufata ejo hanjye hazaza kandi n'icyo cyizere nkaba nakigira. Hano kuri iyi cano akunda gutambuka abantu bari barazaha ariko bakazahuka. Iyo bavuze ijambo kuzahara, pasiteri ajya akunda kurishyira mu byiciro: kuzahazwa n'ibyaha, kuzahazwa n'igihe, kuzahazwa ni nk'ikihe kintu kigeze kukuzahaza ku buryo ugifatiraho nk'icyitegererezo kuri pasiteri? Hari ikiganiro ajya akunda gucisha kuri iyi ntuza yanyu njya ndebaho y'ubuyobe bw'amadroge. Izo droge nanjye navuga ko n'ubu ngubu mbaye nk'umuntu ukizirimo. Ujya ucishamo ariko nkimara kumwumva n'ubu ndi umukozi we, ni njyewe umukorera. Twarakonanaga ariko ubu ndamukorera. Warahinduye nawe ntugire. Urumva ko natangiye noneho kugira gute kumva naho ndi. Ku cyumweru uzajya gusenga? Njye namubwiye ko ari njye uzaba wicaye ku ntebe ye. Ubwo nabateza niwe azaheraho kabisa. Ni nk'ube ubutumwa waha abantu bagikoresha ibiyobyabwenge, ko hari agiye bakoresha ibiyobyabwenge bakumva ari bwo buzima, ariko se ni nk'ube ubutumwa wabaha? Ubutumwa njye nabaha ni uko babyihorera kuko nta cyiza cyabyo, bakagerageza buryo ki basenga. Nubwo nanjye ntarabyinjiramo ariko mbirimo, ndashaka kugenda buhoro buhoro, nirwo rugendo. N'uyu muvandimwe yakoranye na pasiteri hano mu Kinamba, ubusanzwe witwa nde? Yitwa Habimana Felicien. Ngo wakoranye na pasiteri mu Kinamba mwozanye imodoka? Cyane rwose, cyane birenze n'ukwemera. Abantu benshi bakunda gukurikira pasiteri akunda kuvuga ko yakoresheje ibiyobyabwenge. Se kuko uramuzi akoresha ibiyobyabwenge? Rwose yarabikoreshaga rwose. Iyo umubonye nk'ubu yarabiretse, yarahindutse cyane rwose. Nta kahe kazina bakwitaga ukoresha ibiyobyabwenge? Ko bajya bahimba utuzina. Uravuga njyewe se? Oya njyewe. Ayo wakoreye yose wayasigaga aho ngaho. babyitaga guteramira. Twateraga metero ubundi tukazina. Ubu ntabwo ugiteramira. Ubu sigaye naragabanyije ko amaze gusaza. Ni ukugabanya. Nageze ngo warabiretse burundu. Ntabwo ndabireka, ntabwo nakubeshye, ntabwo ndabireka. Nese pasiteri kakunda kubabwiriza ijambo ry'Imana ryo kubireka, ubyumva ute? Ejo bundi yaje ahangaha navuga ati njyewe utampa ubutumire ngo nzaze gusenga, nambwira ati nuza wo ku rusengero rwanjye ntiruzaje. Ndababwira ati njye ntabwo nzabikubwira, uzabona nicaye ku ntebe. Yanga kuzaza ukatwika hagashya. Banza azi ko naza nkabasetsa cyane. Ariko uzaza mu rusengero pasiteri asenga? Nzaza ahubwo bitarenze no ku cyumweru. Ku cyumweru ejo bundi uzaza? Mbese intebe y'imbere ni iyawe? Nta muntu uzayinanga. Urakoze cyane pasiteri. Iyo waje gusura nk'abo bahungu bawe, ntabwo ari benshi babishobora mu by'ukuri, nubwo atari ubwa mbere icyo kibazo kibazwa. Ni nk'izihe mbaraga zigusunika kugira ngo uze gusura inshuti zawe hano? Uriya yabisubije neza, aravuga ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Murabona ko nazanye n'umudamu wanjye, nazanye n'abana banjye ibikoresho, nubwo twabitekeye mu rugo uyu munsi. Uyu munsi twabitekeye hano mu Kinamba. Twamanukanye imbabura, tumanukana amasafuriya, tumanukana amasahani, byose twabizanye gutekera hano ahangaha, kugira ngo mbane na babandi boza imodokari bayoza neza, kugira ngo nongere mbibutse imirimo y'Imana gukora. Nibambona byibuze wa wundi wari baba uyu munsi bakamubona uyu munsi, ubwabyo nivuga butumwa nta kintu ndavuga. Wambaje renga izo mbaraga ziva nta handi ziva. Paulo niwe wavuze ngo dushobozwa byose na Kristo. Ukora mu butunzi bwawe ugatanga umwanya wawe. Abapasiteri benshi tubasanga muri biro. Reka ngo
reka nkubwire ntabwo bisaba ubutunzi bwinshi, icya mbere ni umutima. Si uko mfite za miliyoni, si uko mfite konti buroke, oya ntazo, ariko icyo mbonye ngisangira n'abavandimwe, kuko nzi ko ivugabutumwa iri hari icyo ubwaryo rivuga, kwiyongera ku gusoma Bibiliya n'ibi ngibi ubwabyo bivuga ubutumwa. Turakwakiriye mubyeyi. murakoze. Urabona pasiteri yaba yateguye ibikorwa byo kubasura nk'abantu bagiye bakorana, ese nawe wabaye umunamba ko mbona uri umumama? Oya mpanyuze ndi kwitambukira ndi gucuruza nsanga nanjye bari kurya nanjye baranyakira. Ariko iyo bavuze pasiteri Theogene ku Nzahuke ujya umwumva? Nubwa mbere mwumvishe pe. Ni umupasiteri ukunda kubwiriza ubutumwa bwiza abantu bo ku muhanda babaswe n'ibiyobyabwenge, banywa kore, kanyanga na mugo n'ibindi. Hano mu Kinamba n'abantu bakoranye umurimo wo koza imodoka, nawe agikoresha ibyo biyobyabwenge bigeze aho umwami Yesu aramufata arahinduka, ajya akora ibikorwa rero byo kuza gusura abantu nk'abo akabaganiriza abarimamo ijambo ry'ibyiringiro. Ese iyo ubonye nk'intambwe pasiteri aba yateye ni nk'ubuye butumwa wamuha? Ndamubwira ngo akomereze aho rwose, Imana imuhe imigisha, imwuzuza imbaraga ahubwo zo gukomeza kujya agenda asura n'abandi abagarure mu nzira nziza. Ariko ujya wumva abana bakoresha ibiyobyabwenge, kanyanga nk'ibintu nk'ibyo? Njya mbumva ku mihanda babita ba Marine, ndabyumva gutyo. Ujya ubabona ukabona ubuzima barimo, ukabona imibereho barimo? Yego. Iyo ubonye nk'iriya mibereho barimo, urabona n'abana badakunda kwita, ariko ukabona basuye abo bana, ni ubuhe butumwa wabaha? Abo bana nabaha ubutumwa bwo kuvuga ati nibave ku mihanda, begera Imana, basange nk'umushumba babwiriza ubutumwa bwiza, anabafashe kugira ngo babashe kuva ku mihanda. Wowe ntabwo ugeze ucoma? Oya, njye ntabwo nageze ncoma. Ntabwo wacoma? Ariko nk'agacupa urakameneka? Oya, ibyo byose ntabwo njya mbikora. Ntabwo ujya ubikora? Imana iguhe umugisha, urakoze cyane. Yego namwe. Na pasiteri muri bya bikorwa bye by'urukundo ajya akunda gukora, asura abantu bagiye bakorana. Uyu munsi rero nk'uko mubibona turi mu igaraje aho yasuye, reka twakire koza moteri. Reka twakire n'ubundi umuyobozi, byari byo muri gare, ibindi ntabwo nari mbimenyereye. Reka twakire umuyobozi wa hano mu Kinamba ukwakiriye. Murakoze cyane, nitwa Mpayimana Kaniziyo, ni ngewe muyobozi uhagarariye iki Kinamba. Twanejejwe nuko twabonye umushyitsi wadusuye yazanywe n'urukundo, yazanye n'umuryango we, byadushimishije cyane, kandi byamuzanye n'ibyo kugira ngo atwubake, tubashe kwiyubaka tugere aho tuva n'aho tugera. Muri aka kanya rero turanezerewe kuko yatuzaniye impano zitandukanye. Uyu muri kumwe ni madamu? Uyu ni madamu wanjye. Nawe murakorana hano? Nanjye ndabashuhuje, nitwa Uwimana Clementina, ariko izina cyane banziho ni Mutesi. Nanjye ibi nabyishimiye kuba twabonye abaterankunga mbese mu bikorwa dukora. Uyu ni umutware wanjye, yadaye nk'umukiriya yaje agira ibyo nsigira nkabimubikira, nuko rero twabashimiye. Kuri uyu munsi ihangane tukubaze, kuri uyu munsi ubonye nka pasiteri, buriya abapasiteri n'abantu bo kubahwa, ni abakozi b'Imana basizwe amavuta. Iyo ubonye yavuye isohotse muri biro agatera intambwe akaza kubasura hano, ubifata gute wowe? Mba numva ari ibintu bihenze cyane, byanejeje cyane, ariko buriya hari aho biva, hari aho yari yarabitubwiriye. Imana hari aho yari yarakubwiye kuzasurwa n'abapasiteri kuko izabasha kumuza n'abakomeye, abakozi b'Imana bakabasha kujya bamfasha, kandi nk'aba ngaba iyo baje ni umugisha. Imana rwose nshimye ko yabashije gusohoza igikorwa cyayo kuko isezeranye igasohoza. Pasiteri, ntekereza ko iki gikorwa cyangwa se ibikorwa abimazemo igihe kirekire, birumvikana abafite ikintu kimusunika pasiteri kugira ngo iri vugabutumwa urikore. Ni rimwe mu mavugabutumwa akomeye kandi badakunda gukora. We ni gute wahisemo iri vugabutumwa ryo gusura abantu nk'abana b'abana bo ku muhanda? Reka mvuge ngo sinjye warihisemo, ahubwo n'Imana yantoranyije irangije iranashoboza. Muri rya jambo Pawulo yavuze abwira Timoteyo mu buhamya, avuga ngo ndashimira imbabazi Imana yangiriye nubwo nabanje kubutukana n'urenganya n'umunyarugomo, ariko ibyo nabikoze mu gihe cy'ubujiji ntarizera, none narababariwe. Irangije kumbaba rero ni ubuhamya Paul yari arimo aha Timoteyo ngo niyarekeraho intoranyiriza n'umurimo wayo. Rero nshimira Imana yambabariye ibyaha nakoze mu gihe cy'ubujiji, Imana ikabimbabarira ikampa agakiza. Imana imaze kumpa agakiza
yinjira mu gitabo cy'itangiriro hari ijambo ryanditsemo ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, irangije indemera umufasha unkwiriye. Vuga ngo amina, uvuge gake gake, amina, gake gake. Indemera umufasha unkwiriye, imaze kumundemera kandi azana nawe afite wamuhamagara. Niyo mpamvu rero kuri uyu munsi wa none twasabye umuyobozi w'iki kinamba aduha ikaze, turaganira tuvuga ngo tuzasure bagenzi bacu muri bamwe twakoranaga n'abandi boza imodoka baje na nyuma maze kuva muri aka kazi, ariko kugira ngo dusangire nabo ibyo kurya, si no gusangira gusa tubabwirize, si no kubabwiriza gusa tunabarememo n'ibyiringiro by'ejo hazaza. Yantinduriye amateka sheri, nabo yabahindurira iki amateka. Ni muri urwo rwego uyu munsi rero icyanejeje nuko nanabitekeye ahangaha fatanyije n'aba bakozi b'Imana. Ntabwo uyu munsi byaje muri teka, byibuze nibumva inyama iri guhumura iruhande rwabo bazajya bavuga ati iyo nyama ihumuye ni yayindi ya Pasiteri Theogene ari kudutekera kandi yaracomaga. Ibaze umuntu wacomaga none azanye ibintu bihumura, ibyari imyotsi uyu munsi byavuyemo ibihumura, mbese byari danje. Uyu munsi byari fresh. Urumva rero kwikorera imbabura, kwikorera amasafuriya, kwikorera amasahani, guhaha ibirayi, imiceri, nkaza n'inyama n'imyungu byose twatetse, nta kindi byari bigamije, ni ukugira ngo dukomeze kubereka ibikorwa by'urukundo, kubereka rwa rukundo rutari mu magambo ahubwo riri mu bikorwa. Nzana n'umudamu wanjye, nzana n'abana banjye, nzana na ba basore, dufatanya icyo gikorwa dushimira n'uyu muryango waduhaye ikaze. Pasiteri, nyemerera mbere yo gushimira twakiri mu mapasiteri, kuko bishobora kuko wenda akiri umukobwa yari afite isezerano ryo kuzaba mama pasiteri. Pasiteri, iyo ubona umutware wawe. Banje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Uwanyana Asiya. Nshimye Imana kubw'uyu munsi yadushoboje tugakora kino gikorwa, twarabigambiriye, tumaze iminsi tubitekereza. Imana yagize neza kudushoboza. Urambajije ngo Imana yarabimbwiye, hari isinyari yajyaga ibimbwiramo, hari isiri bafitanye n'Imana kandi ugarukira. Urumva umuyobozi wavuze ngo hari impano nyinshi ngo pasiteri yagennye, ariko muri izo mpano ni nk'iyi yagushimishije? Impano yazanye zose zanshimishije, zankoze ku mutima, ariko hari ikindi kintu kidasanzwe noneho cyagizaho numva gikoze neza, numva hari impinduka zigiye kuba mu bo mpagarariye. Nanjye ubwanjye ntari mfite ubwo bushobozi bwo kuba nabasha kuyibagezaho. Yaje arangije kutugaburira ibyo kurya by'umubiri, atugira inama turemamo ibyiza by'ejo hazaza, kuko ntaho Imana itakura umuntu. Arangije kugira ngo agaragaze nuko icyo kintu kiriho koko, yaduhaye fondasiyo. Yavuze mu bakozi ufite hano umperezemo abantu 10, ndabishyura 10 bose. Anyemerera ko arabishyurira kwiga amategeko y'umuhanda, bakabona perime provisoire. Bamara kubona perime provisoire, kuko hano mbafite bazi imodoka, abahungu banjye baratwara bishoboka, bazi gutwara pe. Icyo babuze ni inkunga z'ibitekerezo byo kwiremera ejo hazaza, ariko urumva ko yabizanye byose. Nibamara kubona izo provisoire bazajya kwiga, bazajya ku bizamini, nibamara kujya ku bizamini babone n'amaperime. Na n'ubu niyo mpamvu nkishimye mu mutima wanjye, mfite ibyishimo n'ibyiringiro. Imana iguhe umugisha. Pasiteri, iyo mpano ni impano iremereye, nanjye nkoze ku mutima mu by'ukuri, kugira ngo utekereze gufata abantu 10 bose, ari 10 wafashe hano n'abandi bagera nko kuri 20 mu bana. Tuzi neza ko ujya wishyurira nk'icyo gikorwa, ni igikorwa kiremereye gisaba izindi mbaraga. Uba witekereje gute nk'icyo gikorwa? Kuko nge natangiye gutwara imodoka 97, perime nyibona muri 2012. Icyo ashaka kuvuga ni iki, ariko si uko natwaraga mu muhanda, ndavuga ko nari nzi imodoka ndi mu kinamba, nzi ibibazo abanamba bahura nabo. Amenya imodoka, ariko ibitekerezo kugira ngo bibe bigari ajye gushaka pere bikamugora, abishyira mu mushinga akagira gute akabitekereza. Uko umenya imodoka egare gushaka
ibyangombwa byanyu. Rero mu rwego rwo kwagura impano iba arimo y'ubushoferi, mu rwego rwo kubagura ibitekerezo, mu rwego rwo kugira ngo barebe ejo hazaza, niyo mpamvu natekereje njye n'umuryango wanjye, madamu wanjye, dufata abana 10 cyangwa se ni bakuru. Niyo mpamvu mbizi no kuba mbise abana, yego ndi umubyeyi ariko ni bakuru, byuze mfatemo abasore 10 bagende biga amategeko y'umuhanda. Nzi ko n'abasigaye iyo uzanye previsoire undi nawe itagira courage, undi natsinda undi naza itagira courage, gutyo byibuze hano muri iki Kinamba nzabe ngo ufite abantu 5, ufite abantu 10 babonye perime, ubuzima bwabo bwahindutse, ari ngiye bitangiriye. Icyo gikorwa ko numva ari igikorwa kiba gisaba ubushobozi buri hejuru. Reka nkubwire Reveriye, ntago kugira neza bisaba ko umuntu aba afite byinshi kuri konte cyangwa se afite ubutunzi bw'isi. Nta mamiliyari mfite, ntacyo mfite, ariko icyambere ni umutima iyo ukunze urakora. Mu by'ukuri birumva hari ababyeyi bamwe batemera ko umutwara afata amafaranga angana gutyo ngo yashyire mu bikorwa, ugasanga rimwe na rimwe habaye intambara, mujya mwumva imanza ziba mu nkiko. Nka mama pasiteri, umva pasiteri agiye gusora amafaranga angana gutyo akishyurira aba bahungu, ubyumva tumushyigikira mu ruhe rwego? Nyiri umukobwa nari nasabye Imana ko izampa umugabo tuzagirana mu ijuru. Iyo mbona ari gukora ibikorwa nk'ibi ngibi ndamushyigikira kugira ngo dukomezanye urugendo. Ndumva ari ibyo. Abanyeshuri mwiyemeje kurihira bari hano hafi, uno yarimo. Iyo wakiriye pasiteri akubwira ko agiye kugufasha guhindura ubuzima, wabyakiriye ute? Murakoze ko mu mwanya, mu by'ukuri ngewe ndishimye cyane. Uko byase ko sinashidikanya kubivuga ko ari nkaho ibintu byari mu mugambi w'Imana, kuko ngewe ubundi njya kuza ahangaha ntabwo nari ifite inyota y'akazi cyane, ahubwo numvaga inyota nari ifite ari ukugira ngo ngire experience mu bintu bijyanye n'imodoka no kugira ubumenyi n'ubushobozi ku modoka, kugira ngo mbashe gutera intambwe mu bintu bijyanye no gushaka kategori. Mu by'ukuri rero ngewe ubwo byantunguye ariko byantangaje cyane. Pasiteri akimara kuza agakora igikorwa cy'urukundo gutya cyo dukoranya, akavuga ati ndashaka kubana namwe, ndashaka kuganira namwe, ndashaka gusangira namwe, ndumva rwose narabakunze kandi namwe mwarankunze. Mu by'ukuri njye sinari nzi uko gahunda iteguye, ariko akibimbwiraho nahise numva rwose kabisa bimfashe ku mutima, bitanumva bihuye n'icyifuzo cyanjye. Ufashije kugera ku nzozi zawe? Byangije ku nzozi zanjye. Mu by'ukuri rero ngewe biranije cyane ku buryo ntamenye ukuntu bivuga, sinamenye ukuntu pasiteri namushimira, nubwo wenda igikorwa nyirizina kitarasohora, ariko mu by'ukuri ejo uzaza n'ikaramu, nta kindi n'ikayi, ejo ni amasomo byarangiye. N'ubu ngubu ubu ni sangahe kandi ndebe ubu abanyeshuri batangiye, ejo uzajya kwiga. Mu by'ukuri pasiteri, ngira ngo ni amahirwe tugize kuba dutoranyijwemo bake nkatwe abantu 10 mu mubare w'abantu bangana gutya. Ngira ngo ahari buri wese aba yumva yifuza ayo mahirwe, ariko siko buri wese siko abashije kuyagira. Ngira ngo rero hamwe n'Imana Nyagasani nabidufashamo, iki gikorwa cyacu kuko tukagisoza neza kigasora amahoro, ngira ngo bizatubera bizabahindurira ubuzima, bizatubera umukoro w'uko hazagira n'abandi wenda bazajya bagenda bazamura abandi. Ese wowe nuramuka ugeze kuri ubwo bushobozi nawe hari abantu wafasha? Uko byasa kose niyo ntaranabugeramo, ngira ngo no mu bitekerezo no mu bujyenama nagerageza kugira abandi inama nabo bakaba babasha kubyinjiramo. Uri hano muri iki Kinamba nawe? Nkorera hano muri iki Kinamba. Witwa nde? Twimbazwe Frere. Wigeze pasiteri akunda gusura abana bo ku muhanda bacomye, wigeze ucoma? Oya, ntabwo nabikoze. Ntabwo wacomye? Kuri uyu munsi pasiteri yabasuye, araza murasangira, abonye ko mwasangiye, anabahitamo abantu 10 bagomba kujya kwiga ibijyanye n'amategeko y'umuhanda. Urumva mu bijyanye n'ubuzima bwawe bizahindura iki?
yewe ikintu cya mbere cyanejeje ni ukumva ubundi njye byanejeje mbere nkimubona amakazi antoranya mu bandi bantu hano wigeze umukorera jya unyogereza yazanye imodoka niwo mwogereza ni njye umwogereza n'uwitwa Kanyombya n'uwitwa Kanyombya oya n'uwundi n'undi ukina filime oya n'uwundi njyewe byanejeje mbere rero nkihura nawe kuko iyo mwogereje hari ibintu byinshi agenda ngiramo inama ntambwe ati ndashaka kuzakwishyira mu ishuri ukazabona perime yabimbwiye mbere yuko abibwira abangaba bandi niwe wabimenye mbere ni njye wabimenye mbere ubwo rero njyewe ku mutima wanjye naramushimira uretse yuko ntahise mbimubwira nahise mushimira hakiri kare noneho rero kuba njyewe yarabimbwiye kandi akaba mu gitondo ujye ku ishuri rwose ndamushimiye nk'umubyeyi wanjye mukuru. Ubusanzwe wari wagarukiye muhe mwaka? Nagarukiye mu wa 6 primaire. Ubu witeguye kwicara ku ntebe y'ishuri ukandika ukiga, uzatsinda cyangwa uzamukoza isoni? Nge nzatsinda kubera ko n'ubwenge no mu ishuri ndagerageza ngenda bizi neza. Reka twakire n'uyu muvandimwe, nawe ukoreramo hano mu Kinamba? Nanjye nkoreramo hano mu Kinamba. Witwa nde izina ryawe? Sabimana Marite. Ubu nawe witeguye kwicara ku ntebe y'ishuri ukiga? Neza. Ubusanzwe wari wasoje amashuri cyangwa wacikishemo wenda bitewe n'impamvu y'ubuzima? Narangije mu wa 2 secondaire. Warangije mu wa 2 secondaire? Wari wanagiye. Byagenze gute kugira ngo udakomeza? Ubuzima bukeye, ubushobozi no kubaho nabi nyine. Usubiye mu ishuri wakwiga? Nabimenya neza, Imana ibishoboje nabimenye. Mu rugo ni mu ntara y'Amajyepfo. Tuze kuganira. Ubwo se hitumiye Imana ikiborgo byawe? Ntubyumva se Imana ishimwe. Marayika arakubonekeye? Imana ishimwe. Imana ishimwe. Urumva ugiye kubifatanya na provisoire cyangwa uzabanza ubwe secondaire? Oya, icyo Imana yashoboza cyose ntagikora, byose ni Imana ibikora. Kuri ubu urumva wenda ubu twarangije kuvita ko wicaye muri secondaire, urumva bizagufasha iki guhindura ubuzima bwawe? Bizahindura ubuzima bwinshi, kuzaguhera bungo nkiri mutoya kuzageza ngeze mu zabukuru nkoze ubuzima bwanjye bwa bwahindutse. Iyo ubonye Pasteur Theogene ari umwe mu bapasiteri basohoka muri biro bakakinga biro bakajya ku muhanda gusangira n'abana bo ku muhanda na hano mu Kinamba, ubonamo ubuhe butumwa? Abari ishimwe ry'Imana kuri we, Imana mugire neza. Imana mugire neza kugira ngo ibyo buntu abubone, ni Imana mugire neza kwese nawe utabyifuza, Imana ibidushoboje. Urakoze Pasteur, mu by'ukuri iki gikorwa cyangwa se ibi bikorwa ntago ari bya buri wese, ni nk'iki wasaba umuryango nyarwanda kuko ntago ari benshi bakora ibi bikorwa, ni iki wasaba umuryango nyarwanda wo kwita kuri aba bantu bari ku muhanda cyangwa kubwira abantu ko aba nabo ni abacu? Icyo ni icya mbere. Ikindi hababwira yuko nabo bigishoboka. Ikindi habwira ko ngarutse kuri aba n'abandi badukurikiye bari mu buzima butandukanye, haracyari ibyiringiro, biracyashoboka kuwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ukitekerezaho ugafata umwanzuro. Iyo witekerejeho unatekereza iyo ugana. Rero turishimye, shimira Imana yadushoboze, shimira n'umuryango wanjye yadushoboze, shimira n'aba namba bemeye ko tubana, shimira n'abayobozi b'Ikinamba batwakiriye, nawe ngushimira. Ariko duhereze Yesu icyubahiro, nanjye zanyishyurira nsubire kwiga. Nanjye icyo nakusorezaho, dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga, si kubw'ubutunzi si iki, ariko njyewe nawe dufatanyije twahindura umwana umwe, twahindura ubuzima bw'umuntu umwe. Njyewe nawe dufatanyijeho dukurikiye, biracyashoboka. Imana y'amahoro iduhane umugisha. Amen. Nshimiye uburyo mubana na Pasteur mumukurikirana umunsi kundi, ubutumwa bwiza atambutsa ndetse n'ibikorwa nk'ibi ngibi, ariko birashoboka ko atakwisabira. Reka njye uri kuri mikoro mbabwire ngo nawe mumube hafi kugira ngo mumufashe, ko Bibiliya iravuze ngo abahindura benshi ku gukiranuka bazaka nk'inyenyeri, abahindura ubuzima abantu bakinjira mu bundi buzima, Imana izabagororera. We ntiyabivuga ariko ndabivugiye nkanjye uri kubiri mikoro, mumufashe mumube hafi kugira ngo nawe abashyire muri bamwe mu bafatanyabikorwa be. Imana ishimwe cyane, kandi abatarakora subscribe naho watukura muhakore kugira ngo mukomeze mumushyigikire. Imana ibahe umugisha nakagaruka.